Ivri cyangwa Rugamba even turi kumwe nawe muri studio nonaha ndagira ngo baze kudukorera nk'ukuntu bajye babigenza n'ubundi muri technique nago ndi bubigishe baraza gufata agace k'indirimbo gace gatoya screen tugiye kwicamo kabiri then dufate n'igice cye ni nawe tugiye guhera mbere yuko ubwo twanakwakiriye kandi turafata close up yawe dufate nako gace byombi tugiye kubijyanisha hari ikibazo Branda kubajije ngibyo abajije igize cyane ambajije uri kureba kuri screen uri kureba kuri screen turakwakiriye muri twitter twakwakiriye twakwakiriye cyane kasubiriza ikiganiro ndabona ashaka protocole nyinshi We expecting a better one video. Yeah, I ibitekerezo byawe akabona ibya producer. Hakaba ari igitekerezo wa muha kikaba kibi ukumva wagikuramo. Yagu. Wa muha wowe. Akagica amazi. Wowe ushobora kukimuha akacyemera. Akakatari domaine yawe ugasanga muha igitekerezo kibi. Cyo nicyo giteye ubwoba rero. Ariko ibyiza yari byo byinshi ko byagenda kose ku buryo. Nawe ukaba kavaho ntabwo ari akantu kaba kagumaho. Cyakoze Olivier nizere ko aka gacu kumvise koti yacu yabonetse byarangiye umusani hari gihe iyo video isohotse aba yumva hari igitekerezo yatanze byasohoka avuga ati wagikura kuki nakoze ibikorwa akantu gatoya tuzonga ukanote karikari ku minota wa kangahe saa kumi n'iminota cumi n'itanu biroroshye niwe wantu turuzeho ukakura biroroshye ikaze muri tani plus bro murakoze cyane kabisa ndi kumwe n'uyu mukobwa mwiza uramubona bamwita brandista ariko by'umwihariko yasibye uyu munsi niyo mpamvu ubona soho bigeze kure so imugeze kure twafata igisibo cy'abagitagatifu cya ramadani abashyira mu muziranye nka ba dani nanone uyitwa mudatiro ibya dani byavuyeho mbese igisibo ntabwo umeruka cyararangiye cyatangiye uyu munsi cya isilamu cya ramadani cyarangiye ni layidi ishize harangiye layidi ishize uri kumva igisibo cyararangiye nyine njye numvaga yuko Ni iyihe proje muri gukoraho cyangwa ni kwa kundi nyine akazi kanyu niyo ofisi y'umusaruro ni indirimbo nshyashya mba ni gukoraho uno mu muhanzi aba agomba kuba afite ibintu byinshi byo kwitaho guhitamo ikigomba gusohoka usibye ko ishobora no kuba ariyo ishobora gusohoka ishobora kuba ariyo ishobora guhita isohoka tutaramenya izina ryayo ariko iri gukorwaho ku buryo ishobora no guhita isohoka iri muri iyo sitire kuko muri iyi minsi hari ukuntu ubona rwose ntabwo ari ivri ntitujye kumenyera ahantu hose ntitujye upfa kukubona ushaka kubumenyera rero ushaka ngo muri bumenyere pe mba nagerageje sitire zose ariko mba nzifite n'ubundi bigaterwa no indirimbo ziri hanze zimeze gute hanze mo zimeze gute biteye gute ariko iyo ira nayo irimo akantu kameze nka ziriya ko kubyina mu gakeya ariko na wa wundi arahari nayo turashaka kubipanga neza tukazisohora yego umwaka wa 2023 ni umwaka usa naho wagaragaje wagiye mu kazi kawe cyane nubwo indirimbo zagiye zisohokamo ariko wagiye mu kazi ko gusa naho utaramira abantu mu bijyanye na activities zawe za buri munsi ariko uza no kwibanda cyane ku kintu kijyanye no kubaka platform ya YouTube channel nyuma y'uko ushatse ukibaruka Imana ikaguha wa mugisha wo kubyara byatanze uyu musaruro agafaranga karabonetse muri ziriya series zawe na madamu home byagenze gute byaciyemo cyangwa biriya ni byiza
ku mpande nyinshi zitari z'agafaranga gusa na famiye mwamo mama meze neza nta kurakaranya kuba guhari ntabwo mwabikora mwarakaye cyakoze ntabwo byashoboka abari mu mutima mwiza mwinshi urumva rero biri mu bifasha famiye mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu mutima mu mafaranga muke ariko n'ubundi urabizi nawe platform zino platform zacu ntabwo byashoboka ko haburi kiyongero mukanya rero uje turi kuvuga kuri Kenya I mean northwest cyangwa umukobwa wa Kenya west imyaka 10 ubwo nta hitamo rero no kukubaza ese nawe umaze kugira umwana wifuza ko umwana yazatera ikirenge mu cyawe cyangwa yazakurikira inzira nk'iyawe biramutse bidakunze se cyaba ari ikintu kikubabaje cyangwa wavuga ati ntakundi ntago byambabaza ariko nta nubwo byabura gukunda wewe umaze kuvuga turabona album ryarise ntabwo byabura gukunda kwera ko cyane cyane umuziki we urandura umuziki urandura ntabwo byapfa gukunda ko wabona umuntu umwe mu rugo ruririmba gusa ni gakeye yakereka nawe yabikwiye ku ishuri kwa kundi nawe kandi bitari ku rugero wavuga ngo no muntu ni umuririmbyi cyane iyo ari umuririmbyi cyane ntabwo byapfa gukunda ni amata rero ngomba kumuba hafi Ese na waryo mbise? Eh na mata. Uryo umva ariko. Eh? Ari ndiri baba rwose yasohoye barimo arareba kuri screen za muri scores dufite. Arimo igaruka kuri baba experience. Cyangwa baba experience 33 z'ukwa gatatu. Kandi Kigali. Bashobora kongera guhurira ku rubyiniro muri baba experience ariko mu ndirimbo basohoye hari abavuga ngo ku mwana wanjye akubita cyane amata no gukubita guys so 2024 ari nayo titre wenda tugiye guhita tunaganiraho mu mwaka wa 2024 uhishiki abakunzi bawe a part of iyo ndirimbo iri gusohora nk'ibisanzwe ese haba hari plan d'action cyangwa urugendo rwawe uburyo tuzakubona ugeze mu kwezi kwa 12 turabizi yuko uri umwe mu bantu bafite abafana bari ku mutima bagira abafana babo bava ku mutima usanga rwose ni kimwe mu biba bigize umu artiste buryo uvuga ngo mfite ibitangaza mfite abaki ba King James ajya bitwaga nk'uramutima Inkora mutima ni n'abamedi. N'abamedi sinza ba. Ubwo bayivuna baratubwira bitwa gute. Abafana bawe tubite gute. Bitwa mutima. Eh, mutima. So abo bantu bari ku mutima wawe ni umwe muri abo bantu bafite. Ni nacyo kinshaka kubita nkubaza 2024 ubahishiye iki plan d'action yawe ni iyihe kugira ngo umuntu kutegereza avuga ati wenda mu kwezi kwa gatanu ibi byameze gutya. Nani ndateganya ubu. Saint Valentin ntabwo twakubonye ubundi byaba bisanzwe yuko Saint Valentin nari mfite igitaramo cyanjye kandi urumva ko byagenda kose icy'ingenzi kiba ari business nanone of course iyo igenda neza nta mpamvu yo kwihambira ku kintu kandi hari ikindi nacyo kiri mu gihe cyo kibagezaho kandi ubundi bakunzi bawe bahagusanga birumvikana ikindi mba muri no minsi mfite management kandi nini tumara ubu mwaka ushize twaje turi kumwe n'ubu twaje turi kumwe niyo mwabonaga iri gutegura ibintu byose byari bihari byinshi icyo bishatse kuvuga ni uko n'ubundi n'ubu umpamagaye ndi muri studio yes ndi mu kazi bigomba gusohoka urabona ko yasohotse over yasohotse umwaka ugiye kurangira ku buryo uyu mwanya ntago ari munini cyane amezi abiri abiri ntago ari menshi atashobora kuza kukwirwamo ko wenda ni beto tugiye kwinjiramo nk'igihugu rusange bisita twese n'ababa muri sector zo kwishima bagomba kwifatanya n'abanyarwanda muri rusange cyane bivuze iki rero bivuze ko byose hamwe ntago twicaye ntibidufatanyiriza kuzana ibyiza aricyo kiruhuko ari icyo gihe indirimbo yasohokeye ari iki gihe turimo ari icyo tugiye kujyamo byose ariko birateguye neza twitege ko rugamba ari buze kuduha show yenda y'abantu be cyangwa turamwitega mu bindi bikorwa bijyanye na management yo mufitanye igihe kingana iki ni igihe cyiza reka tureke kuvuga igihe ko kingana gusa ni cyiza kuri njyewe kirafavoriza kuba akazi kaba keza kurushaho
ibyo dutegura byo ni byinshi burya icyambere kibari indirimbo wenda kuza muri concert imwateguye concert ni byiza ariko iyo yumvise indirimbo nziza washyize muri telefone ugenda mu modoka ukayumva ugaragara ukayumva wajya kuryama kagashyira mu kakumva biba ari byiza cyane binategura ya concert ndabizi neza ko concert igomba kubihari nkuko n'ubundi tuzitegura kandi nziza yes ariko kano kanya cyo tujye kubakubita n'imizi ugiye dukubita imiziki indirimbo ya mbere irasohoka ryari uyu mwaka wawe maze nashaka kwisohora muri kwa gatatu bisobanuye ko tugiye kubanza kwitegurirwa kandi biciye muri time pass cyane tuyitegereze muri kwa gatatu rwose abaye nta gihindutse bibaye nta gihindutse bisobanuye ko ese ni audio na video 99% yabigeze he ni narumva n'ubundi video ibari byibura one week cyangwa biterwa na producer akazi afite nuko bimeze ariko n'ubundi nibyo nkubwira ngo amahitamo yarakiri muri studio icyo tugomba gukora ariko uko byagenda kose tariki 15 z'ukwa kane cyangwa isigisi turimo hagomba kuba hari ikintu cyabayeho yego nivuri kandi utamenyereye mu muziki gusa ugumenyereye no kuba umwarimu w'umuziki yakomeye ko kaje nako kagikomeje cyangwa warabihagaritse uravuga tugomba nyo management rero iri kunsa bibingi iya rero bibiteri sereri nanone bituma umuntu abahura arabura neza ariko urumva ko mfite n'akazi ko kwigisha na amataka mu mukuru ariko ahandi ho ntabwo njyeho cyane Nikola ongera udufata wabihariye umwana gusa ubu none no usigaye urumva niwe ufata amasomo yanjye yose kandi sa ntazaba nka Ruganda Nikola mfasha gato ari background wari ufite n'ubundi cyangwa footage zari zirimo cyangwa indirimbo yari irimo ya Rugamba ndirimba Rugamba n'ubundi ndirimba rurimo koresha turongera dukore ya close up nko twa twabikoze then urareba hari ari cyose dushaka kubazaho araho turi buze kugera tukaza guhagarara no kugaragara neza muri iyo ibyo bintu uvuga gake gake biteye ubwoba mana ndireka hari haje turebe neza buri aho tumubona wese muri screen aho tumubona wese muri screen mana ibyo bintu byo bivuga muri mu bikora vuba vuba biteye ubwoba katuyizane yose none ayibone kamera foto uri kuyireba ndayireba cyane aho nabibona ikibazo mwambaza ibyo byose nagisubiza turabikora ubireba hari ahantu Nikora nawe ni mubi aracamata kabisa ibi ni ibintu bigaragara uri muri acting kuri set nabiteguye director aguhaye script arakubwira ati ugomba kubugaragara gutya ugomba kumeze gutya nibyo ariko iyo urebye wowe iriya foto ubwayo cyangwa iriya image ubwayo yamaze gusohoka iriya look uba ufite niyo bo wimagina iyo uryamye ko ariko bizaba bimeze ese aba ari ikintu wabana nacyo mu buzima busanzwe oya kubana nacyo byo ntabwo byashoboka nsamaganiye kure kubana nacyo byo ntibyashoboka kuko buriya nsi bariya abantu bose ubona bari hariya muri video njya gukata bari kubikuramo buri wese afata kimwe kimwe akuramo donc gutyo kuntu meze be bantu biba ari ibyo mbese ni ibya kiriya gihe mpagaze neza kuri Nguze ko ibura tashyiraho dreads oya ntago navuga ngo ntago nazishyiraho kubera ko nyine ntaburiya mba nazishyizeho byarangiye ariko nka biriya bintu bamaze babishyizeho byarangiye babisoje doko ntiwanabirarana babisoje nka saa cyenda z'ijoro saa cyenda z'ijoro tubikuraho oya kubishyiraho nyine babishyizeho kuva saa tatu kugera nka saa cyenda z'ijoro zo saa cyenda z'ijoro urumva ko ntago naryamye cyane kandi saa tatu mfite gushotinga byavuyeho nka saa tatu z'ijoro urangije shuti irangiye warabwiye uti ibintu mwashyizeho rero muze mubyakire muze mutware ibyanyu kose iriya image yonyine ibyo bintu byose washyizeho ubipejije muri cash
ikiba cyagenze ukiba kingana iki cyacyo ari kinshi donc tubishyire mu mafaranga turebe iki kintu kugira ngo uve saa 3 kugeza saa 9 z'umugoroba uri muri icyo umuntu cyo gutunganya ugatufata amafaranga the bank yaratubaye tubwiye ko iriya nuke bwawe byari bihagaze amadolari 500 kwa kudaho mukoreye umusatsi n'ibiki byose byo dushaka no kugarukaho ahubwo icyo turi guha gaciro ni umuntu uri buze kubona kiriya kintu akavuga ngo byabisatsi kiriya kintu rero yumve cost cyangwa agaciro amafaranga biba byaguzwe amafaranga ni make yakuruta umutwe bigutera akoga waraguhe umutwe ni uteye ubwo Kuko nigeze guseka umuntu atambwira ngo ngo guri guseka ntabwo guri kubabara ngo byibura aroba birabiro aroba amafaranga kubaga 1,000,000 cyangwa 50,000 cyangwa ngahe nubone ntagarenza aho ngaho kubana ahubwo urumva umwanya wose wice wowe wakwicaza kuva saa 3 kugera saa 9 utasinziriye kandi ugomba gusinzira bari kugusuka kandi bari kugufata gutyo ni kuvuga bari kugufata by'ubwabyo ibyo ngibyo nibyo bishobora gutuma ahubwo udashobora no kuzongera kwinjira muri uwo muryango so izo ni imvune z'abahanzi nacyo twashaka kuza kugarukaho ati amafaranga buriya n'ubundi abari around aho ngaho ni za 200,000 cyangwa 150,000 kuko nayatanga uko rwose ariko ikiba kirimo cyane uburyo nza kugaragaramo ariko imvune bintera umutwe bintera cyangwa icyo kintu ako kazi kose niyo mpamvu iyo bavuga ngo kandi ibaze ko ushobora no kwireba muri miliwari kwera ibintu usanzwe ukunda kuko dereka ugasanga bitakubiriye kandi byanakugenjeje gutyo urumva birumva biragora ariko gusa iyo byarangiye ubona output ari bon ubona hanze abantu video bayikunze umuntu akureba ngo ngo noneho wasaga nk'umustari urumva ubuvuga uti byibura bakunze kugura ikintu cy'abadirector cyane ni ikihe kintu director wawe yakubwira kandi byanditse muri script ya yanditse script akaza akavuga ati Yverry rero kugira ngo indirimbo ize gusohoka imeze neza uraza gukora ibi ngibi ni ikihe kintu director yawe yakubwira n'ukore sinyikore uyu sinjye ntabwo nshobora kubikora ntabwo yankuramo imyenda ngo bishoboke yakwambika ijipo ntibibaho ijipo se gute ntabwo byashoboka uko bigenda kose bigomba kuba bikurikije amahame yawe ntabwo hari ibintu nyine nawe wumva ukumva byaba ari nk'ubusazi nk'ubona se nakwambara ijipo gute se ariko wenda hari igihe sinzi ariko numva ntabikora okay ubona ufurira abanzi baca muri byinshi bigiye bitandukanye urumva nawe ategura indirimbo agategura amagambo ariko nabazi ngo director ni mushyira agakora arambwira gukora ibi ngibi cyangwa ni ibi ngibi kandi ndumva turi kugiye no ku musozo ariko nanone ndumva abantu banze benshi turi kubona bafitegura album muri uyu mwaka usoza Yverry nawe hari umuzingo yaba dutegurira havuyeho iyo singa izasohoka ku 15 z'ukwa kane ahita abahanzi benshi njyewe rero ukita ukuntu njyana ibintu byanjye kugira ngo bitamvuna ntabwo rero njya mbikora muri rusange mbikora ngiye njyenyine niba mbitegura nkabitegura njyenyine ni uko bigenda bikagenda gutyo kuri njyewe ubu kuri iyi saha nyine ndi kubona ko indirimbo ndi gukora zitaragwira kutagwira si uko mba mfite nkeya ahubwo hari iyo ubona wayikoze wayirangira ukumva ntabwo wakwirwa uyisohora kandi hari abandi bayisohora iyo maze kuzishyira ku murongo nibwo menye icyo gukora niba ndi bubahe album cyangwa ndi buyihorere so muri iyi gahunda uri gukorana na management yawe musa naho nyine muri gukora 2024 niyo mpamvu twanditse ngo 2024 ihishiki cyangwa ihishiki kuri rugamba Yverry nuko cyangwa Yverry nk'umuntu state name nuko muri mu bikorwa bitandukanye harimo music zeze harimo concert show kuzabamo harimo n'akandi kazi kenshi kashobora kuboneka gatunguranye ariko hari na nizo mute na
niyo mizingo cyangwa icyo yakubazaga gisa naho wagishyira hamwe ashobora guhita avuga ati ko byibura kuko tugeze mu kwezi kwa gatatu kugeze mu kwezi kwa 12 kuko biri ko sinekereza ko ari indirimbo z'esheshatu kugira ngo indirimbo turiho umwanya zibaye nyinshi kuko esheshatu zisohora mu mwaka zaba ari nyinshi ariko hari n'ababikora wenda akabati ni muri munsi ugasanga buri meza biragucya buri kwezi muri ntuza muri beginning tugiyemo ni management harimo indirimbo byibura enye turi buze kubabonana nta tamu ribonetsemo kuko ari ukuntu indirimbo yawe ihigiye buri gihe ariko n'ubundi warayibonye ko ngenyine na over ni ibintu bitatinze yego ahubwo cyatumye rero mutinda hasa nanjye narayibasabye ndabuganira ko none n'izindi bazumve kuba ko ni byiza ko nazo bazumva bakazinjoyinga kwita umuhindi ya indi isa nk'ivuyeho kandi umva ikiri ku mutima wawe yaragutwaye za mvune zose ariko nabo nyine ni abantu bankunda kandi banyumva baba baranyaprofitinze bankunda mwabwira noneho ndumva icyo twagikora gutya nganira n'umuntu witwa ni muri weekend ni kwa gatanu niko twamwakiriye bamwita Kevin Kade tuganira kuko yatubwiye ko muri management uyu munsi afite team ntabwo yahise management ariko team iri under Kevin Kade nuvuga ngo ni abantu bamufasha izindi gahunda ariko bitajyanye na music cyane azi nyine skills z'umuziki mwebwe bimeze gute team ufite cyangwa management yawe ku muziki barabyumva nk'umuntu wawize wowe cyangwa bafite skills zindi zo gushaka amafaranga no kuba bakumanaginga byose byose barabifite ku buryo proje igiye gusohoka mubanze kwiganira umwebwe bakanayumva akavuga ati ariko wakotoye hano none kubera ko ngenzanamo byinshi byo kunyundo hari igihe abinkurisha ahubwo ati ariko rero hano dore umuziki ukuntu uteye nk'uko nguko ayo macenga yawe ni menshi ntabwo ukiri ku ishuri ni byiza kandi biragufasha ko hari igihe ushinduka mufitanye challenge ngana kuko bafite iyo skills y'umuziki birahura ngiye birahura kabisa which is good ntekereza ko ari ikintu cyiza twagakwiye kuba twitega so ubwo bivuze ko mbere y'uko ukwezi kurangira dushobora kuza kubona indirimbo yawe nshyashya cyangwa ni mu kuko waruvuze muri cumi ni habiri kubera ko urumva cumi n'eshanu z'ukwa gatatu z'ukwa kane cyangwa muri kuno kwa gatatu kubera ko urumva ko hari igihe ukariko ukareba nyine ukuntu bimeze wareba igihe tugiye kujyamo ugasanga indirimbo ntabwo byaba ngombwa kuyiterekamo icyo gihe rero urumva nawe ubikora nk'abantu bashinzwe amakashi ni business n'ubundi bikorwa tan plus na kategori ndetse na brandista turacyakomeje turi kumwe na Yverry ariko dusa naho tugana ku musozo tugiye kumuzimuza kuri kano kantu kubera kose afite aka melodi gato cyane ka brand new song igiye gusohoka ariko ikiri ikibazo gikomeye cyane ntabwo bayitwara humura nashiri byarabaye ariko ntabwo byabaye big deal gatoya se dushyiremo ibishinwa nabyo niba waduha igishinwa nta kibazo ntabwo bayigisha uriya mugabo ariko ntacyo ko kiba ari cyiza ko bagiye nyine na nawe wakijyana byari ibisambo urumva bifite amahirwe menshi ubwo niyihera agiye kumva imiti itarasohoka n'ubundi atazanasohora oya ntabwo byashoboka ubupfura bwangize se ibyo bintu ntiwabinkora cyakoze oke kandi eso we data we reka tukigire igishinwa bari hanze babizi bari ranaye teyiza neyishe myahereza ubuzima urinda preyisha zimbeyisha nikurya ubuzima ndabizi mwe mwumvise neza n'amagambo nk'ayo ntiwumvise amagambo nk'ayo agapuresha no kurinda nibyo ni wa wundi aracyari aho ngaho n'amagambo ndumva yanditse sante kabisa